cya gitunguru ndetse na ya poivro byahiye. Turashyiramo ya tomato pire twamaze gukora cyangwa se ya sosi y'inyanya twamaze gusya. Hanyuma mu kuzirambika murabona ko uruhande rumwe ruba ruri hasi urundi rutaragera hasi. Biragusaba gukora witonze kugira utazishwanyaguza kuko niwo mwihariko wazo. Nipfi zitabi bitaniye rugumeza kwinda umugabo namusanze mu ndacengerwa zibunyabungo. Intore zifashwa none wagerukiza ngabo. Genda umuhanzi udahandanitwa nzinzi wanzigiye narenda rya nka ryama nka ryongora. Maze ndaba ntariye nkangana uruzanjyana. Yemwe we genda aho turatsinze 250 nukuri ndabemeye. Komere cyane bakunzi b'ibiganiro tubagezaho, bakunzi ba Hot 250 TV yacu yizewe. Tubagezaho ibiganiro bitandukanye by'abana hanini kuri twebwe ubwacu ku buzima bwacu. Hanyuma rero mu gikoni tugiye kwiga noneho irindi funguro. Hari abantu bakunda kurya burete ukazirya bisanzwe, ukazikora ukazirya, twarabyize buryo wazikora. Ariko noneho burya waruzi ko ushobora kubitunganyamo isosi kongeramo utundi tuboga bigatuma za burete ziryoha, kandi wanazirya ukazirya mu buryo butandukanye no kwajya kuzirya ziri mu isosi cyangwa se isosi ya burete, izo bita meatball sauce. Ikaze rero mu kiganiro cya none tugiye kwiga uburyo zitegurwa. Ntabwo bisaba ibirungo byinshi kuko ubwayo burete murabizi ko ibirimo n'ibindi birungo. Niyo mpamvu rero turi bwifashishe burete nk'uko zibona twamaze kuzikora zatunganye nk'uko nashyize hano ku isahane. Ubwo nushaka kumenya uburyo bazikora urareba video ndi buze gushyiraho ku musozo w'iyi ngiyi. Turakenera tungurusumu, tukenera igitunguru gitukura, turakenera inyanya zihagije kuko ni isosi y'izi nyanya iri buze gutuma ziriya meatballs ziryoha ziva mu isosi iryoshye. Tukenere poivro y'icyatsi ndetse na tomato paste, mbese ya nyanya itunganyije kuri ubu buryo tumenyereye bwitwa sauce tomate. Hanyuma turatangira dutegura ibi birungo duhereye ku gitunguru gitukura kiri buze gutuma ya sosi yacu iryoha imeze neza cyane. Turagikata igitunguru nyine cyo kujya mu isosi ugenda ukata duto duto, kandi ugakata igihagije kugira ngo ya sosi yacu ize gufatishwa n'ibi birungo, idafatishijwe wenda n'ibindi twakongeramo. Irafatishwa n'ibi birungo by'umwimerere turi buze kongera muri iyi sosi. Igitunguru tumaze kugikata tuyishyire mu gasahane, hanyuma dukate na ya poivro. Hanyuma dukate na za nyanya. Inyanya turazikata ariko turi buze gukenera no kuzisya kugira ngo zize kuba zinoze neza nka za nyanya nyine zavamo isosi. Niyo mpamvu tugenda dukata nini kugira ngo tuze kubona uko tuzisya. Ni ugusa nk'uworohereza imashini igiye kudufasha gusya izi nyanya. Ushobora kuba udafite blender yo kuzisya, ukaba wakoresha rape. Narabiberetse uburyo warapa inyanya zigatanga umusosi umeze neza wifashisha mu gutegura amasosi atandukanye. Ibi ariko ntibikuraho yuko ushobora no gukata utunyanya ukagenda ukata duto duto ku buryo tuza kuba dukoze isosi nziza. Mugihe ufite wenda umwanya mutoya wakata inyanya ukagenda uzikatamo duto duto.
ndetse na tungurusumu nazo turaza kuzisya, niyo mpamvu nazo tugenda tuzikatamo duto kugira ngo tuze kubona uko tuzisya. Yes, hanyuma dushyire mu kamashini tuzisye. Fata isafuriya ukareka ikumuka, yamara kumuka urashyiramo amavuta ari buze guhisha igitunguru, ntago bigombera amavuta menshi cyane, ukareka agashya. Aya ni menshi turayagabanya, turategereza ashye, hanyuma iyo amaze gushya dushyiramo cya gitunguru ndetse poivro, ushobora kongeramo seleri cyangwa ugashyiramo te yo mu nyama mu gihe uyikunda, ndetse ibirungo bindi ukunda bijya mu nyama hano wabishyiramo. Turapfundikira tureka bya birungo byacu bibanze bishya. Hano urabona ko cya gitunguru ndetse na ya poivro byahiye, turashyiramo ya tomato pire twamaze gukora cyangwa se ya sosi y'inyanya twamaze gusya. Shyiremo n'umunyu uza kuryoshya ifunguro ryacu. Tuvange tureke sosi y'inyanya ibanze ishye, turareka ibanze ishye tubone ko yabize igenda yegerana, niho tubona gushyiramo na sauce tomate. Dusaba rero gupfundikira. Uko rero ukomeza gutegereza, murabona ko za nyanya zamaze gushya, ari ibara ryahindutse ndetse zanabize. Aha rero turashyiramo na ya sauce tomate, ikiyiko kimwe, tuyireke nayo tuyivange na ya sosi y'inyanya, tuyireke nayo ishye. Iyo bigeze aha ngaha wakongeramo ibindi birungo ukunda guteka mu isosi. Hariho ukunda bya birungo by'ifu wabyongeramo nta kibazo, kuko hano isosi bimaze kuboneka. Ikiba gisigaye no gushyiramo za burete kugira ngo zize gushyana na ya sosi. Ugenda uzirambikamo. Hanyuma mu kuzirambikamo urabona ko uruhande rumwe ruba ruri hasi, urundi rutaragera hasi. Biragusaba gukora witonze kugira ngo utazishwanyaguza, kuko niwo mwihariko wazo. Uhindure zifate no hasi. Fundikire tureke rya funguro ryacu rishya.
Yes, hano rero ni ikikwereka ko isosi ya burete yamaze gutungana kandi urabona ko zitashwanyaguritse, n'agasosi urabona ko gafashe. Karibu rero ku meza. Ku meza rero agasosi turagafite gasa neza, ni ukugira ngo nkarurire ukuntu kaba gasa neza kurushaho. Bya birungo tutaseye birimo igitunguru ndetse na poivre bihagije na ka gasosi, kiba gisigaye urabona ni ugushaka uburisho. Sosi iba nziza mu kuyirisha umuceri, akawunga cyangwa ikindi wowe waba ukunda. Hanyuma rero ubwo ngiye kwishakira uburisho, ndabaha karibu nibimara gutungana.